Makuru tuyakomereza I Nyamirambo ari amayobera ku musore wararanye n'indaya bamara gutandukana gapfa. Amayobera ni yose ku rupfu Rwanda cyayisenga Valence wakoraga akazi k'umumotari wapfuye nyuma yo gucura indaya bakarara barwana ariko bamara gutandukana yanasubiye mu kazi akaza gushiramo umwuka. Na makuru ashimangirwa na nyiri inzu nyakwigendera yaracumbitsemo mu mudugudu wa Kiberinka I Nyamirambo wabwiye BTN ko yarahamaze amezi ane ariko akunze gutahana indaya bakararana. Gusa ngo nibyakomeje kumuhira kuko iyo yatahanye byageze mu rukerera kirwana nayo bishoboka ko bapfaga amafaranga kuko nyuma yaho ngo yaje kuyishyura ikabona kuhava. Amakuru avuga ko indaya yaje guhabwa ibihumbi 20 by'amafaranga y'u Rwanda ibona kuva muri urwo rugo nyuma yo kwanga kuhava. Nyakwigendera yari yabanje kuyihasiga bigakekwa ko agiye gushaka amafaranga akaza kuyishyura nyuma. Nyirinzu nyakwigendera yacumbitsemo yagize ati mu masaha ya saa kumi z'urukerera numvise induru numva urugi bararukubita. Uko basakuzaga birashoboka ko banaharwaniye ariko nibyamaze umwanya munini kuko umotari yahise yatsa moto aragenda. Nabyutse nyuma yagiye ndetse n'iyo ndaya yamaze guteza akavuyo hano ariko aza kuyishyura iragenda. Nyuma yo kugenda nyakwigendera ngo yagarutse mu rugo agerageza kujya kwa muganga ariko apfira mu nzira. Abaturanyi ba nyakwigendera nabo baracyari mu rujijo gusa barasaba abasore bibana gushaka abagore aho gucyura indaya kuko biteza urugomo. Nanone bagasaba ko iyo ndaya yashakishwa ikaryozwa urupfu rw'uwo musore kuko bikekwa ko yarugizemo uruhare. Urwego rw'ubugenzacyaha RIB na polisi bahise batangira iperereza ku rupfu rwa nyakwigendera ngo bamenyekane mu by'ukuri cyamuteye.